Muri iyi video tugiye kurebera hamwe shortcut 10 zikunzwe gukoreshwa kuri computer. Tudatinze reka dutangire ku ya 10. Iya mbere ni control plus copy. Dore uburyo ikoreshwamo. Dore nk'ubu ngubu ngiye hano kuri file, reka ndebe enda nk'akantu na kopiya, reka mfate ino film yitwa King of Killer, nkande control copy. Nyuma yo gukanda control copy, ngende nshaka ndi bushyire, reka mbe nyishyize hano kuri disk C, mpitemo icyumba nyishyiramo, hanyuma mpite nyihashyira byoroshye. Iya cyenda ni control V. Dore uburyo ikoramo. Tuvuga hano mfite document, ndaza selecting ibyo mfite, hanyuma mpite nkanda ya control copy naberetse ya mbere, hanyuma nindangiza mpite njya wenda ahandi nshaka kuyishyira, nimara kuhagera nkande control V, ubwo ndaba mbihashyize. Iya munani ni control X. Dore uburyo ikoramo. Nayo urebye ijya gukora nka control copy, ariko aho bitandukaniye ni hamwe. Ndaza kubabwira nyuma, reka tubanze mbere. Tuvuga hano mfashe ino video ndayikopiye, nkanze control X, ntabwo nyikopiye ahubwo nkanze control X, nyizanye hano ku kindi cyumba, mpise nkanda control V. Hano video irabije koko, ariko hano uko biba bimeze iba yimutse handi yari iri ikaza. Mu gihe iyo wakanze control copy ziba ubwo izo video zihita ziba ebyiri kuri storage imwe, cyangwa se ikaguma ahandi. Ariko niba ukanze control X, ubu wimuye ikintu ukivanya hamwe ukijyanye ahandi, nta kindi gisigaye hahandi. Ariko iyo ukanze control copy, kimwe gisigara hahandi kikajya no kuri aho wakimuriye. Ya karindwi ni control S yo gusevinga. Reka dufate urugero kuri ano magambo yanditse muri Word, turebe ko bikunda. Reka nshyiremo hano interuro runaka, hanyuma mpite nzisevinga, nkande control S. Nikanda control S urabona yasohoye ama save as, hanyuma ugahita uhitamo icyumba ugiye kuyishyiraho. Wamara guhitamo icyumba urashyira, ukanyishyira kuri document, hanyuma ugahita ukanda kuri save, ubwo wamaje gusevinga. Iyi bayita control A, niyo guselectinga ibyo ufite byose. Reka tuze nko kuri ya document yacu, hanyuma dukande control A turebe. Urabona tukimara kuyikanda ibyo twari dufite byose bise biba selected. Ubwo ushatse guhita ubikopiya wahita ubikopiya mu buryo bworoshye utiriwe ukoresha mouse. Iya gatanu ariyo tugiye kuba dusoresheho ni control P. Iyi control P ivuga guprinting. Ikoreshwa mu gihe ugiye guprintinga warangije kwandika, hanyuma warangiza icyo ukora ni iki, uraza ugahitamo page ugiye guprintinga, ugashyiramo printer ugiye gukoresha uprintinga, warangiza ugahitamo niba urupapuro rubuze ruhagaze cyangwa rutambitse. Ibyo iyo birangije wamaje guconnecta iyo printer, ubasha kuba waprintinga noneho. Reka tube dusoreje kuri iyi shortcut ya gatanu. Ndaza kubakorera part ya kabiri iriho izindi shortcut 5 zikunzwe gukoreshwa. Wewe icyo usabwa ni ugukanda subscribe kugira ngo unyereke ko dukomeje kubana, kugira ngo tuzabashe gukurikirana n'izindi video zose zizatambuka. Murakoze.